turagusuhuje nanone ikaze cyane kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira nshuti zanjye, mwe mubana nanjye umunsi ku wundi, mudahwema kunyereka ko mushyigikiye aho muherereye hose. Mubyumve ko mbashimira kandi cyane mbikuye ku mutima. Murabizi ko mbakunda cyane, byo ni ibisanzwe, ibyo ni ibintu muramvuga kandi ntazahwema no guhora mvuga. Hanyuma abasanzwe muri isanga ikaze cyane, abashyashya rero kwica nayo Birakoreka ikaze cyane. Nanone hari ikimera ngiye kubereka kitari kimwe, mukitegereze neza. Iki kimera ubushize numva naragiteguyeho, ariko nshuti aka gati ni keza. Mujye mugakoresha kwa kuntu ibintu byo mu muryango, hari imiryango ikigira ibintu ngo by'amazimu, ngo kwa kundi kumva ngo umwana ngo arwaye ibi, ngo ni ibyavuye iyi ngiyi. Ako mana yanjye, imiryango imwe n'imwe iracyafite akaga, kandi rega ntawaveba abo bibaho neza, ko ntawuhitamo aho avukira. Rero kino kimera iyo ugikoresha, uretse ko maze kubabwira n'ibindi bitandukanye, ntabwo ari ngombwa iki ngiki. Wakibona yagikoresha, utakibona nzi ko umuntu ukurikirana Birakoreka n'uwaba ari mushyashya, ntabwo buri kintu wifashisha wahuye n'ibi bintu. Kandi biriya bintu byo mu miryango birabangama cyane, ko bikunze kuza ku muntu utabikora. Noneho yaravukaga ko mu muryango wabikoraga, wenda niba nk'ababyeyi baraterekeraga, we ntuterekere, ugasanga bigarutse kuri wowe cyangwa se ku bana bawe. Kano katsi rero iyo ugafashe ukakanika buriya ranumwenda ariko ku mavu, ushobora kugafata ukakanika mu nzu, yewe kariyumisha ku mavuba cyane. Kumwumva utuntu turi ko mukuntu ndimo ndashaka uburyo nakabereka neza, nagafotora neza kakagaragara. Hanyuma iyo udufashe ukadushyira mu ziko birafasha cyane. Uziko kwa kundi byagarutse na nk'abantu baho ngaho mu rugo, ibyandi byabagarutse bihita bigenda, ntumenya n'ahantu binyuze, cyangwa se niba hari n'abandi bafite nka gahunda n'urugero rwo kugira ibintu bibi bagukorera kandi bibaho, ntabwo umugambi wabo bahira. Rero uradufata ukadushyira mu ziko, murana kwa kundi tuba turi guturika, tuno turaturika kandi cyane. Ushobora kuvuga uturi nyine uko duturika, uturitsa nyine buri kimwe cyose ubona kikubangamiye, warangiza. Ariko mukitegereze neza, nizere ko katagoranye kugafata. Ndetse nimunaca ku ngo z'abantu, muzasanga hari abantu baduteye mu karima k'igikoni. Hanyuma ukadushyira mu ziko uko turi guturika, ushobora kutuvanga n'umunyu, ariko wenda uri nko kuvuga amagambo ushaka, wenda niba ari ibiki ushaka guturitsa ukabituritsa. Hanyuma kandi nanone utabasha kubona iki kimera, ashobora no gukoresha ubundi buryo naberetse za rumari. Ariko utwana turi hano hantu nyuze mwabona kino kimera, turwaye gripe, muri kubyumva namwe. Utwana twa nyiri aha hantu ntabwo biba byoroshye. Hanyuma nk'uko nari mbibabwiye, mushobora gukoresha rumari, mushobora gukoresha bazilike, ahandi ufata utubabi twayo tukabanza tukuma, utubika mu nzu ubundi tukuma, ukajya udushyira mu mbabura, birafasha cyane pe. Biriya ntago nta mpamvu yo kurwana nabyo umuntu ajya gukora ibyo bakoze ngo kugira ngo bimuveho. Iyo bishoboye ubundi urasenga, ariko ntabwo ari buri wese rero ubasha gusenga. Harimo n'abantu bipinga kandi bafite imbaraga zo gusenga, nta muntu burya uhejwe ku Mana. Ntimukipfobye n'ujya ubona umuntu wawe arwaye, jya umufata umusengere, umurambike w'ibiganza, ugire kwizera, kandi kubera Imana muzambwira n'ukuri arakira. None se imvura niba igwa mu masambu y'ababi n'abeza, kuki twebwe twakiheza ku Mana yacu? Ibibi ni ibyiza bitugeraho twese. Rero nta kuvuga ngo ibyiza hari abo byagenewe
kiza indwara hari abo byagenewe nyine hari abifite nk'impano ariko niyo umuntu yagiye mu kwizera agasenga nuko ikintu asengeye arakibona hanyuma rero ndumva ari ibinababwira reka duhurire mu yindi video mwakoze cyane kubana nanjye ndabakunda cyane imana ibahe umugisha kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane ibyo nk'ibisanzwe imana ibarinde.